Shalom. Ndabasuje mwese aho muherereye hose. Kuri uyu munsi mwiza wa gatanu wa mbere w'uku kwezi kwa mbere. Dushimye data cyane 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 kubw'ubwiza bwe n'ineza ye kuri twebwe. Nisiba kwigaragaza amanywa n'ijoro. Dushimye data kuko ari mwiza ibihe byose. Kandi nazahwema kuba mwiza. Uyu munsi wa gatanu wa nyuma w'ukwezi ndashaka kujya kubw'ubuntu bw'Imana ntanga ijambo ry'ukwezi. Mu ijambo ry'ubanuzi bw'uko kwezi uko kwezi kugomba kugenda gute bigomba kugendekera gute. Ibyo bihe n'iminsi yabishyize mu biganza byacu. So tugomba kudeklara tukabwira ibihe n'iminsi tukabibwira ibyo twamaze kubona ibyo twayishuriwe ibyo tubona mu murongo w'iby'Imana yavuze ndetse by'umwihariko actuality cy'Imana itekereza ko kanya kuko tugendana nayo umunsi ku wundi. Ikinzanye uyu munsi rero ni ukubatangariza ijambo ry'uku kwezi
uku kwezi kwa mbere turagusoje turi mu kwezi kwa kabiri ndashaka kujya mvayo buri wa gatanu wa nyuma w'ukwezi dushobore kuvuga ijambo ry'ukwezi mu gihe gito minota mike icy'ingenzi nuko umva ni bizaba byerekeye kuki kuzaba ari iki twakwitegamo cyangwa twakurebamo kandi buri cyo tuzatukubwira n'icyo uku kwezi kuzajya gufata kuko kurumva iminsi n'ibihe birumva niba byumvira Imana ikabigendera muri twe Imana ivugira muri twebwe n'ukwezi kwiki rero n'ukwezi kwiki uku kwezi ndasoma muri Yohana ubutumwa bwiza nko bwanditswe na Yohana igice cya 8 murongo wa 12 ravuga ngo Yesu yongera kubabwira ati ni nge mucyo w'isi umurikira nazagenda mu mwijima na hato ahubwo azaba afite umucyo w'ubugingo n'iryo jambo nukuye kwezi uyu uku kwezi uku kwezi turimo kwa kabiri kwatangiye n'ukwezi kumucyo mwinshi n'ukwezi kumucyo w'ubugingo n'ukwezi kumucyo w'ubugingo ari ubwoko bw'imico itandukanye ariko uyu witwa umucyo w'ubugingo uku kwezi turadeklara mu izina rya Yesu ngo ni ukwezi k'umucyo iri jambo bakundwa niyo waba nubwo ubusanzwe urizi cyangwa usanzwe uryumva wongera uryibutse uritekerezeho uyu mwaka wagomba kuba umwaka kandi ni umwaka wa divine provision aho tuzabona byinshi bituzaho kimwe muri ibyo twabonye byarimo guhishurirwa the revelation aho tuzumva data you know tuganira nawe mu buryo bwisumbuyeho burenze ubwo twagendeyemo now ndagira ngo presente ikingi kigutya uko iki ngiki ntigisanzwe ushaka gutekereza kubiza ariko nacyo tega matwi wumve niba ubiza Yesu aravuze ngo Yesu yongera uyu n'umwanditsi uri kwatwandikira ngo Yesu yongera kubabwira ati ni nge mucyo w'isi yosi ni nge mucyo w'isi bakundwa isi yose ingiye ureba umwijima wose waburimo ibibazo n'ibyago byose byabirimo umva aravuze ngo I am ninge mucho wis muri make nta muritsu mucho wanje mwabona umwijima wicura burinda utazagira iherezo ninge mucho wis igitse kamutima ni iki nuko Kristo Yesu ari umucho wis ni umucho wo muri iki gihe ni wo mucho wisi wonyine aravuga ngo ngumurikira ntazagenda mu mwijima na hata ahubwo azabona azaba afite umucyo w'ubugingo umurikira ntazagenda mu mwijima na hato my god umurikira ntazagenda mu mwijima na hato bakundwa iri nimwe mu magambo namwe mu magambo andenga uko iyo ushatse kuyumva kwari uko Imana iri kuyavuga uratangara aravuze ngo umurikira ntazagenda mu mwijima na hato ntabwo ari kuvuga ngo hari umwijima mucyo uzakuzaho hanyuma wirukane cyangwa umwijima uzagutera nurangiza uwamagane aravuze ngo nkurikira ntazagendera mu mwijima na hato arengeje irya jambo na hato muri make ngo arakureba akabona uri umuntu uzagendera ugomba kugendera ndetse no gutura mu mucyo gusa umwijima wo ngo nta na hato I pray ndagusengeye ngo uku kwezi kube ukwezi kumucyo uku kwezi kube ukwezi kumucyo uku kwezi kube ukwezi kumucyo w'ubugingo reka mbabwire ikintu namenye kingora ndetse no gusobanura kuri kumucyo ndabaza iki kibazo uko ni Yesu bivuze ariko ndagira ngo ngufashe kubyumva nkubajije nagishyizeho wamwe aho nanditse ejo ariko reka nkubaze iki kibazo
ese umwijima ese umucyo ushobora guterwa n'umwijima mutekereze mu byo muzi ese mwari mwabona aho umwijima wateye umucyo mubitekereze njya mu itangiriro urebe icyateye n'iki Imana yavuze ngo habeho umucyo ntabwo tubona umwijima utera ahubwo tubona umucyo utera Yesu aravuze ngo ninjye mucyo w'isi agira ngo mbaze se hari aho mwari mwabona umwijima utera umucyo umwijima se ufite ububasha bwo gutera umucyo mwe muzi ko umwijima ububasha ufite bwonyine utubaraga ufite ni utwo guhunga umucyo wa wasigiwe ububasha ubu bushobozi bwonyine bwo guhunga my uku kwezi ni ukwezi k'umucyo mwinshi uku kwezi ni ukwezi k'umucyo w'ubugingo ndagira ngo ubwire ibintu ugiye gutangira ku experiment ariko ndagira ngo ibi mbibwire kunyumva ntabwo bivuze ko uri kumva ibi wese ari kumva biraterwa n'uburyo umutima wafungutse n'uburyo ugiye kwakira uku guhishurirwa Kristo ku rundi rwego ndagira ngo kumva umucyo muri kamere yawo ntuterwa n'umwijima imiterere y'umucyo muri kamere yawo ntuterwa n'umwijima nsubiremo umucyo muri kamere yawo ntuterwa muri kamere yawo ntuterwa reka mbereke ikintu cyabayeho cyangije intekerezo zacu muri rusange ni ukudushyira muri pozisiyo zo kwirwanaho kwirukana Satani kwamagana iki mubyumve muri make dusa naho twiteguye guterwa maze twirwaneho tumeze nk'abantu bidefanda mbese twashyizwe muri pozisiyo n'ibitekerezo bya muntu ngo tujye duhora twidefanda twirwanaho ariko mwari muzi ko umucyo uretse ko udatsindwa n'umwijima mwari muzi ko utanaterwa sinzi niba wumvise icyo mvuze I pray ndagusengeye ngo uyu uku kwezi kuba uko umucyo mwinshi umucyo w'ubugingo ugiye kumenya iby'uyu mucyo nubiha akanya kubyibwira nubiha akanya kubitekerezaho umwijima umaze igihe kinini utera abantu benshi baraterwa ndi kuvugana nawe wenda urabizi umwijima hari indwara hari ibyorezo hari lack hari ukubura iki hari ukubura biriya bakundwa benshi bashyizwe mu mwanya waho bemeye mu mitima yabo ko bagomba guterwa n'ibitero bitari bimwe ariko mwari muzi ko ku rwego rwisumbuyeho hejuru niba turi mu ijuru mu buryo bw'umwuka ariko ndi gushaka kuvuga hano by'umwihariko ngo umucyo ntuterwa umucyo ni utera umwijima umucyo ni utuma umwijima uhunga umucyo ntuterwa ndagira ngo ugitekereze kuki nahora nterwa kandi nkumva nta kibazo kuki ibitero bihoraho umva urwego Imana iri kukuzamuraho muri uku kwezi kwa kabiri ngo iri kukuzamura ku rwego rwaho uvumbura ko guterwa nabyo atari ngombwa kubera ko umucyo muri kamere yawo nuterwa ahubwo umucyo uratabara umucyo uratera ugiye kuzamuka ku rwego rwaho udaterwa ahubwo utabara wowe utera kuki se tutarumva Imana yatewe ahubwo dutabaza Imana ngo itabare igihe twishyize muri pozisiyo yo guterwa kuki twaba ari twebwe twamaze kwakira ibi bitekerezo by'uko tugomba guterwa nkaho turi guhakana ko turi umucyo muri uku kwezi ugiye kumenya byinshi ku mucyo uzavumbura bwa mbere ko ushobora kubaho udaterwa ahubwo ukabaho utera uri umucyo niko Yesu abitubwira nanone soza ku murongo muri Matayo igice cya gatanu umurongo wa 14 aravuga ngo muri umucyo w'isi umudugudu
utabasha wubatse ku mpinga y'umusozi utabasha kwihisha. Wari uzi ko uri umudugudu uri n'umucyo w'isi udaterwa. Uku kwezi uzamurika uze experiment ikintu cyitwa kubaho udaterwa. Nagira ngo nkubwire icyo ugiye gukora noneho. Ibi bintu utangira ubyibwire ngo bikize ibyiyumviro wari usanganywe bivuga ko ugomba guhora uterwa. Kanguka, menya yuko ugiye kwivugaho kuri umucyo, ugiye kwemeranya n'umucyo kugeza aho uzatinyuka kwatura uti sinterwa ndatera, sinterwa kuko ndi umucyo, sinterwa kuko ndi umucyo. Niba umucyo udaterwa n'umwijima, iki ni igihe cyacu cyo kwanga guterwa, ahubwo twakire, twimbracinge, duhobere, twemeranye n'Imana icyo turi cyo. Uko ni ukwezi k'umucyo. Uzagwira cyane muri byinshi bikwerekeyeho, uzagwira cyane mu byawe byose. Shalom, shalom.